Alo, Tokisi. Alo, Karyungu. Wabimenye, Tokisi? Nabimenye, uyu munsi ko ari uwa gatandatu wa nyuma w'ukwezi tugiye mu muganda. Wapi, ntabwo ari ibyo. Ni ibiki se? Tuzi ka gakobwa wateye inda. Uravuga ka Dusabe? Yego. Tubizi ko se nakihakanye, inda atari iyanjye, byarangiye. Uzi ko avukana n'umusirikare? Ngavukana n'umusirikare? Banyuze mu rugo, ahubwo shaka aho wigira, baje kugufata. Ngo baje kumfata? Urakoze kumpera amakuru ku gihe. Ugereranyije se, nk'ubu ngubu bageze he? Bahanyuze kare? Ubwo urabyumva, ni wowe mushuti wanjye, naho abandi barabeshya. Ubwo urabyumva, ubwo gahunda nyine urabyumva, ngiye kugenda nihishe hahandi munsi y'umuringoti w'ubwatsi. Urabizi yuko nyine n'ubundi njyewe nkunda kwihisha. Urabizi ejo bundi cyagiye nakoze cya cyaha, cyagiye nanze kuri ironde, baraza barambura. Burya njyewe nari nibereye munsi y'umuringoti, buriya ntabwo mwabimenye. Ngiye kongera rero nsubireyo kubera iyo mpamvu. Ninsubirayo, kubera wowe uri inshuti yanjye, nuza kundeba tugiye mu kazi, uransanga aho ngaho ku mungoti w'ubwatsi. Nta handi hantu uri bunsange, ni aho ngaho, ni aho ngaho ndabane. Ahubwo reka ngire vuba ubwo wabonye manuke bataransanga hano mu nzu. Sawa, kandi urakoze cyane. Ariko sha, mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi, ukaba uri hano i Kigali, nkaba mbona umeze nkazo, wajya bakakogosha ukasubira iwanyu. Ndabacitse, barakavuna umuheto. Karyungu, ndi hahandi mu gakoki, ndi hahandi mu gakoki, nimba uzi hahandi bahinze uturayi. Aho ni hahandi, hahandi neza niho ndi, aho ngaho. Aho ngaho niho uraza kunde, nta n'umuntu yarabuka iza. Niyo haza iki, niyo haza abayobozi b'igihugu, ntibapfa kurabuka kuko hari ibirayi byakoze cyane. Uze kuhansanga. God have mercy upon us. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Afande. Niko hanyuma nkajya Kuri hano. kubaza. Ntawe iwacu, nta muntu wigeze yiyahura iwanyu. Hano Bariya tujye tureka intimbi koko, wakoze ikose ndabyemera tu, ariko se babatoje no kuba amagini? Njye ndashaka umuntu yaba akurangiye ko nishe hano ku gakoki yarwase. Fandi, ibi bintu ntabwo byumvikana pe. Ndaje nihishe, uri kundeba nawe uba uramfashe gusa kuba naramuteye inda uriya mwangavu wanyu pe. Icyaha ndacyemera ko namuteye inda, ariko nzamufasha. Ubwo se turakora iki, fandi? Ni ukuri fandi, ibi bintu birimo umwaku, ibi bintu birimo umwaku. Kwihisha bahita bamvumbura. Fandi, nta no kureka ngo mare umunota nibuze mbanze ntuze. Ucunze umutima ukiri gutera dutera nawe ngo ba. Fande, nazindukanye umwaku, nazindukanye umwaku, sinabyemera. Ariko igikobwa twahuye mu gitondo turabonana, ngaho nshyiramo amapingu tugenda. Goodbye.